Shuti muvandimwe wa korali Everlasting Hope turagusuhuje. Reka tukugezeho amateka ya korali Everlasting Hope. Yavukiye Kimisagara ku itariki 19 z'ukwezi kwa 12 umwaka wa 2009. Tukaba tukurarikira gutegera amatwi indirimbo nziza zirimo kugira ngo ugukumbuze kuzajya mu ijuru. Kandi zikubiye muri volume yayo ya mbere ya DVD yitwa Tuzishima. Ese muvandimwe urumva kwishima ari hano ku isi? Oya da, ahubwo ni mu ijuru. Turakurarikira kugira ngo ukurikire ubutumwa burimo bukurarikira kuzaba mu ijuru ahazaba umunezero w'iteka ryose. Imana iguhe umugisha. Turagushimye Uwiteka Mana yacu, mubyeyi udukunda ugira impuhwe n'imbabazi. Tugushimira urukundo rw'abanye natwe mu biro yacu yose. Tugushimiye uko warinze buri muntu uri wese, tukatugeze mu isadu y'umwuka w'icyubahiro. Ni mu bwo buryo mwami Imana tunejejwe nka Everlasting Hope kuba muri gahunda yo gutegura iyi DVD nka Everlasting Hope Korali. Ni ukuri waratugiriye neza mwami Imana, iyo tubikesha uhabwa icyubahiro mwami Imana. Rero ibi byose tugiye kubikora no kugira ngo twamaze umutima bwawe bugere hirya no hino. Turagusaba inyego guhora ku ngoma ngo kugira ngo abazumva iyi DVD, abazayireba, izabakize, izabira amahanga yose ndetse n'abayibona bose icyitegererezo cyiza. Kandi mwami Imana izabanza ikiza imitima y'abayiteguye kugira ngo data twese icyubahiro kizakomeze kuba icyawe, kugira ngo turusheho kwitegura ubwami bwawe mu izina rya Yesu. Amen. Sibugoye tubayemo Yesu
bose mabogoye tuzaba mu byiza byo mu ijuru abantu bazahora basangirira yo Yesu bamiruho izaba tuzahora dushima umucunguzi nyuma yo bose mabogoye tuzaba mu byiza byo mu ijuru abantu bazahora basangirira yo Yesu Zobaczcie.
shagaye Mbegu musi mwiza Utagiru kusa Kuwana imana Bazagera yo Tuzatambadizo Mumihandamiza Awa maraika Badu shagaye Mbegu musi mwiza Utagiru kusa Kuwana imana Bye.
urakora